Tuti mwumva radio urumuri ndabasuhuje ni ngewe Celestine Sebahire ubu rero nkaba nabashakiye umutumirwa udasanzwe umutumirwa ukomeye umutumirwa uri mu Rwanda usanzwe mwumva mumenyereye ku binyamakuru bitandukanye ngo nta wundi rero ni Madame Marie Immaculée Ingabire ari we nyine uhagarariye Transparency International mu Rwanda nkanagira nyine ntangire musuhuza Madame Ingabire Marie Immaculée muraho murakomeye Muraho neza Celestin. Nagira ngo rero mbuye nambareke musuhuze nabumva radio urumuri hanyuma tutangire tuganire. Yego ndasuhuza abantu bose bari kumva radio urumuri muri uyu mwanya. Mbese abaduteze amatwi. Nagira ngo rero tuganire rwose ku ngingo ubundi nakwifuje ko twaganira ku ngingo nyinshi ariko nagira ngo tuganire ku ngingo eshatu z'ingenzi. Nagira ngo iya mbere twaganira ni yerekeranye rwose n'inshingano za Transparency International muri rusange. Ubundi tuzi ko Transparency International ubundi ibereyeho mbere na mbere gucungira hafi imikoreshereze myiza y'imari ya leta no kuvuga y'amafaranga leta na za guverinoma nyine ziba zifite kugira ngo iyo mari ya leta ikoreshwe neza kugira abaturage akamaro nagira ngo ntangire mbabaza ese muri kano kanya turimo tuvugana ubungubu ibyerekeranye n'imikoreshereze y'imari ya leta mu Rwanda gihagaze gite Madame Marie Immaculée Ingabire murakoze imikoreshereze y'imari ya leta uyu munsi turi hano navuga ko imaze kuzamuka iragenda y'amakosa menshi yakunze kugaragaramo agenda kosoka ibyo nkabihera kuko iyo ndebye amaraporo y'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta nkagenda nyagereranya buri mwaka urasanga hariho ibibazo byagiye bikemuka abakozi bahawe ibikoresho by'ikoranabuhanga barahuguwe bahabwa ubumenyi kuko hariho na bimwe byapfaga kubera ko wenda n'ubishinzwe atabihugukiwe atabizi neza ariko kugeza ubu hari ibigenda bikosoka ariko nanone ntabwo navuga ngo birera oya haracyarimo amakosa haracyarimo amafaranga utabona neza irengero ryayo haracyari imishinga itarangira neza haracyari cyane cyane ibintu byinshi mu bikorwa na ba rwiyemezamirimo biracyarimo amakosa murakoze nkangaho wenda igose ibigenda neza twabyishimira nibyo ariko nka Transparency International cyangwa natwe ubwacu kuri radio urumuri twibutse ko ari radio sosiyete sivili nyarwanda ni radio sosiyete sivili muri rusange ibera kugira ngo nyine ibitagenda neza nyine bikosoke aya ni mpamvu akenshi dukunze nyine kureba cyane nyine bitagenda neza nk'ejo bundi numvise hari ikiganiro mwari muriho agomba kuri KT radio niba nibuka neza aho bavuga rwose ko hari miliyari zirenga 200 na swat zanyerejwe cyangwa zakoreshejwe nabi cyangwa se mbega zitakoreshejwe cyangwa cyo zagomba gukora ese nka Transparency International yo iba ibibonite ibibonye ibivugaho ikiyibona amafaranga angana gutyo kame mu mafaranga arenga miliyari 100 yego mu gihe kirekire ariko nko muri kino gihe rwose mu mwaka ushize hagati y'umwaka ushize n'uyu nguyu biragaragara ko hari miliyari zigera ku 8 zakoreshejwe nabi nkamwe nkuru Transparency International mubibona mute Madame Ingabire twebwe nyine nibyo dufiteho ikibazo icyo kibazo turagifite Gabriel niyo yaba miliyoni imwe aba yaje afite ikibazo yaraje gukemura kugira ngo abanyarwanda bagere ku mibereho myiza iyo rero adakoze cya kindi yagombaga gukora urumva ko abahaje mu gihombo kandi mu by'ukuri uhomba ni umunyarwanda burya ntabwo ari leta kuko leta irakomeza igakora ikaba ariko iya serivisi yagombaga kugera ku muturage ntimugereho ibyo rero nibyo tuvuga buri gihe iyo auditor general agaragaje raporo natwe dufite ukuntu tuyikorera isesengura then twarangiza tugatanga inama niko nabyita ibikwiye gukosoka ha wenda nanaboneraho gutanga nk'urugero rw'itegeko ryato umwaka ushize rivuga ko umuntu wese utangiye gukorwaho iperereza imitungo yifatirwa ndetse n'amafaranga afite ku makonti muri banki nayo agafatirwa kugira ngo niba leta iramutsinze ataza kubura ubwishyu
kuko hari abo nyine leta itsinda ariko ugasanga imitungo yamaze kuyirigisa ukayishaka ukayibura icyo gihe abandi ugasanga imitungo yabo iri mu myenda bayitanze ingwate muri banki nibura tukavuga tuti niba n'uwo mutungo uri mu mwenda muri banki leta igiba uwa kabiri ku rutonde rw'abagomba kwishyurwa banki yego ni ya mbere yamuhaye amafaranga yayo ayihaye ingwate ariko bimenywe ngo wa mutungo nibutejwe cyamunana aya banki akaboneka asigaye abara ya leta yewe natamye atagira nasigara akomeza afitiye leta umwenda ku buryo umutungo wose azabona n'igihe azawubonera leta izawufatira ariko nyine tukivuga ko ibyo byerekeranye no kugira ngo abantu baba baranyereje amafaranga cyangwa se barayakoresheje nabi nyine aya mafaranga abe yagaruka mu isanduku ya leta byagaragaye ko bidakunze kubaho ahubwo wenda n'abafashwe wenda bakabihanirwa wenda bagafungwa tuvuge ariko birangira nta mafaranga menshi agarutse mu isanduku ya leta nicyo kibazo cyari gihari kugeza uyu munsi ni nazo mpaka zari zikunze kubaho ariko uyu munsi icyo leta iri gukora ahubwo ngira ngo baza iyo logiciyeri bazayishyira hanze ejo niba mbyibuka neza bariho barubaka sisiteme y'uko noneho bazajya leta izajya yishyuza nka kuriya twishyura imisoro buriya mu Rwanda ntushobora kurigisa umusoro na gatoya Rwanda Revenue yashyizeho uburyo ku buryo wewe wenyine uribwiriza ukajya kwishyura kuko uri muri sisiteme kandi Rwanda Revenue bifite uburyo ishobora kwishyura mu gihe wowe utishyuye kuneza ku bushake bwawe nyine so ubu rero leta nayo yashyizeho iyo sisiteme ku buryo ntizongera kujya yirirwa ijya kwishyuza umuntu ni ukuvuga ngo na banki zose n'abakoresha bawe n'abantu bose bazajya baba babona uwo mwenda ufite kandi kutawishyura bikugireho ingaruka zo kwishyura ibihano by'ubukererwe niba utubahirije igihe baguhaye ubundi rero twebwe nka Transparency twavugaga ko habamo umwete muke wo kwishyuza ariko nabwo iyo ugiye kureba ntabwo wabona umuhesha w'inkiko abahesha b'inkiko bakwira mu gihugu cyose umwari muri Rusizi undi ari Kirehe undi ari Rubavu undi ari Kayonza urabona ntabwo bose baba bateraniye ahantu hamwe nubwo wenda benshi wavuga ngo baba ari Kigali kubageraho rero ngo babishyuze bya ntabwo byorohaga kandi urabizi ibyo mu myumvire y'abanyafurika ni nacyo kibazo gikomeye tugira wenda kikunda no kudindiza iterambere ry'ibihugu bya Afurika akenshi umutungo iyo witwa ko ari uwa leta usanga nta muntu ubishishikarira cyane kuvuga ngo afite umwenda agomba kwishyura ubwo rero ngira ngo ubu ngubu nge navuga ko ubu ngubu twebwe ibyo ari byo byose uyu mwanya nibura turiho tuvugana dufite icyizere kuko urabona ko barabihagurukiye kandi turiho turagenda tubibona n'abantu wenda babaga muri babandi twajyaga twita ngo ni ibifi binini cyangwa se ngo ni ndakoreka ubu biragaragara rwose ko batangiye gukurikiranwa atari ibyo gukina aho rwose niho nagira ngo ngere kuko byakunze kugaragara ndetse na mubwanyu mwakunze kumvikana rwose muvuga ku buryo butomoye ku buryo bweruye muvuga muti uko ibintu bimeze kose biragaragara ko mwakurikiranwa bitazamuka ngo bigere ku byo rwose bigira mu kwereje mu kanya ryitwa ibifi binini ese umurabona uko ko hari ikintu kizahindukaho muri kino gihe turumva nk'abantu bari abanyamabanga bakuru barimo bakurikiranwa ndetse hari na ndetse mu iyo dosiye nimo mvuga nyine y'umunyamabanga mukuru mukurikiranwa yanavuze ko hari n'abaministre bose bari muri guverinoma ubu ngubu barimo nabo bashobora kuba bakorwaho iperereza ndetse n'abahagarariye RIB bavuze ko ari ministre urimo gukorwaho iperereza ariko kagaragara nyine ko we arimo gukorwaho iperereza ari mu kazi ke mu gihe nk'undi mu ministre natanga urugero nakohoza ari ministre w'intebe Pierre Damien Habumuremyi we wakurikiranye ngo yerekeye gukoresha sheke itagira amafaranga we afunze duvaze mpungere izo ngero ebyiri wari mu premier ministre we akurikiranweho amafaranga agera kuri miliyoni 200
noneho ahandi ho biravuga ko ari amafaranga akoreshejwe nabi agera kuri miliyari ebyiri ariko umuministre urimo kubikorwa iyo perereza nyine hamwe n'abandi n'undi ufunze ariko we arakora akazi ke murumva se ngo nta gihita mu gifaransa do pas do mesure no kuvuga hatari ikintu kimeze nko kurengana mu gihe umwe afunze yego nta irimo nka do pas do mesure hari kuko ni n'ibyaha bidasa n'ujya kubikarishya yego ntabwo biri bubicyaha kimwe urabona yego itegeko ryo mu Rwanda ubundi burya ministre nta naho ahurira n'amafaranga icyo ashobora gukora yatanga wenda nka instruction cyangwa akagira ariko ntuzabona ahantu naha na hamwe yasinye arebana n'imikoreshereze y'amafaranga ya leta ntabwo ari we chief budget nk'uko tubivuga ni ukuvuga ngo abafashwe nibo bashinzwe gusohora amafaranga niko nabivuga ni nabo baba basi iperereza rero bari gukorana uko mu miburanire yabo bavuga ko ari amabwiriza bahawe na minister wabo ntabwo nzi niba ayo mabwiriza yanditse ni cyangwa niba atanditse kuko dosiye ntabwo nayigizeho access kuko aramutse atanditse byabagora umucamanza byamugora gufata icyo cyemezo ngira ngo wenda rimwe na rimwe nibyo by'amaperereza bakirimo hanyuma rero amasheka atazigamiwe n'icyaha gihanwa n'amategeko y'u Rwanda kibarirwa muri crime economique iyo rero uhaye umuntu sheke uzi neza ko nta mafaranga ariho akagenda nyine akajya kuri banki akayabura icyo gihe ukurikiranwaho icyaha cy'ubuhemu n'uburiganya ni hari rero bimwe bifite ibimenyetso bifatika biraho by'izo sheke zitazigamiye na nyiraza byiyemerera kandi akanemera ko yayatanze abizi neza ko nta mafaranga ariho ariko akavuga ko yayatanze mbese ari nka garanti kugira ngo abantu bagire icyizere icyo gihe rero agomba kubiryozwa kuko hari abandi yahaye ya masheke hari icyo yabagombaga icyo rero yabagombaga hari imyenda hari imishahara hari ibintu byinshi bene ibyo ngibyo icyo gihe rero umuturage arengerwa n'itegeko kuko hari igihombo aba yaragize nawe agomba kwishyurwa kandi rero mu garanti rugahani banabivuga gutyo y'uburenganzira bw'umuturage ni leta niyo mpamvu yabishyize rero mu mategeko ahana nibwira ko ari ibyaha bibiri rero bidasa ariko nawe icyo nzi ni uko nibimuhama azakurikiranwa byanze bikunze muravuga nyine uwo minisitiri nawe nimuhama azakurikiranwa byanga binoga nicyo nagira ngo nanagaruke rwose nyine nigeze kumva muvuga muti abantu muvuga ko iyo ni ibintu byagiye no kunyereza amafaranga ya leta mbega gukoresha nabi imari ya leta muri rusange ko rwose ari ikintu gisa nkaho cyabaye rusange muri gihagaze gite rwose muri make kugira ngo iyo ngingo tuyiveho nyine ibyo byo mbere mu myaka yashize niko byari bimeze amafaranga ya leta wagira ngo nk'uko nkunda kubivuga arasa n'atagira nyirayo kandi nyamara nyirayo ni twebwe twese abaturage ariko uko byakomeje kugenda biganirwaho amategeko agenda ahindurwa ingamba zigenda zifatwa rwose ubugewe nakubwira ko twebwe nibura turabona neza ko ari icyizere ni ukuvuga ariko ngo ni uguhozaho ntabwo ari ukwicara ngo umuntu avuge ngo ni byiza ngo ibintu byagiye mu buryo ya ntabwo ari byo ni ugukomeza abantu bakurikirana kugeza igihe nibura tuzavugira tuti nko kuri 90% turabona ko ibintu biriho bijya mu buryo ariko rwose ndemeranywa nawe nako nabomenye nakwimenyeho gatoya muvuga muti ndebe genda bihinduka ariko imibare yatwereka ko ahubwo uko imyaka yigira imbere amafaranga agenda nyerezwa ahubwo agenda yiyongera kurusha oya ntabwo ari byo urumva mpamvu nari mbivuze ni nkuko nko muri nko mu ngengo y'imari mwaka ushize ubanza 2019
hari ha amafaranga yari yaburiwe irengero yagera kuri miliyari 5 niba nibuka neza ariko mu mwaka 1920 zabaye miliyari 8 turumva sagenda ziyongera kurujaho icyo gihe rero ubirebera yego ubirebera mu mishinga yakozwe ari ingahe ushobora gukora umushinga wa miliyoni wa miliyari 100 nkahombamo nkahombamo imwe ejo bundi nakora wa miliyari 5 ngahomba mu 5 ukambwira ngo ubwo byazamutse ntabwo ariko biba bimeze necessairement iyo bigenze gutyo ureba amafaranga ya leta yasohotse angahe yaragenewe gukorwa ibiki ibitarakozwe n'ibihe kubera impamvu ye kubera impamvu y'uko amafaranga yabuze cyangwa se yaburishijwe kuko kubura byo aya mabija bari deficitaire ushobora no gutegura ntubona yo gushyira umushinga mu bikorwa rero ukavuga uti amahara yarigishijwe hari ayagize gute ubu rero ikindi cyabiteye dufite itegeko ryagiyeho mu 2018 iryo tegeko kandi ni mu kwezi kwa 11 urumva ni vuba cyane hari ibintu kera bititwaga ibyaha ibyo bintu ntibyitwe kunyereza umutungo bikitwa uburangare bikitwa rwiyemezamirimo wataye akazi bikitwa umushinga wizwe nabi ibyo byose rero biri ategeko ndiho mvuga byarimutse ibyo bikorwa byose byaje mu itegeko muri iryo tegeko ubu ngubu iyo amafaranga kuburiyeho niba na n'urwiyemezamirimo yataye akazi ni akazi kawe niwe wagombaga kumusuperiviza so urabibazwa ikindi icyo cy'uburangare ntabwo kikemewe imishinga yizwe nabi uwemereye uwo muntu wize umushinga akawuvalida akavuga ko ukwiye gushyirwa mu bikorwa arabiryoza noneho kubera rero ko ibyo byose itegeko noneho ryagiye ribifata nk'ibyaha byatumye kuko iyo bagiye kureba buriya hari amagambo wenda ntari bubone mu Kinyarwanda ariko raporo ya auditeur general ni opinion report arayagaragaza kuriya ubugenzacyaha ubushinjacyaha n'ubugenzacyaha bagasubira inyuma bagakora iperereza hariho n'ibyo njya mbona nk'ubu ukaza ugasanga nk'umuntu yaguze koko ikintu yari yavuze ukanakibona ariko wamusaba pièce justificative ukayibura icyo gihe auditeur general we arakubara nyine ko ayo mafaranga atabonye aho yagiye noneho kubera iki kubera kwa kundi ko kubika nabi impapuro ko kugira gute noneho parike yabyinjiramo natwe ubwa mbere byaduteraga ikibazo ako nyuma tuza kubikurikira neza dusanga mu by'ukuri ba bantu baragenda za pièce bakazishaka bakazegeranya bakazizana bityo rero ugasanga nyine ntabwo agikurikiramo ariko za miliyari 8 twe twarazibonye twagumanyizo mu mutwe ariko nyuma iyo birangiye tukajya kureba hari ubusanga mu by'ukuri hari harabuze nk'eshanu nubwo naza atari nkeya remarque nubwo yabimye ariko burya yari yose auditeur general bayasanye ntabwo ariko dusanga yarabuze reka wenda ko iyo ngingo yerekeranye n'imikoreshereze y'imari ya leta tube tuyirekeye aho ngaho wenda bicuba twazayigarukaho mu minsi yindi kuzakurya wenda mundi mujya kutubonera umwanya ejya ngo turebe n'uwo cyerekeranye n'ikintu cyitwa ruswa muri rusange ariko atari ruswa ingiya bituma uko aha mu kinyarwanda bita la corruption cyangwa se corruption ni ukuvuga yaba kugira ngo ushake byose biri buhurize mu byerekeye ikimenyane ruswa nyine y'amafaranga ruswa y'ubundi bwoko nagira ngo ntagire imbabaza mubona bihagaze bite muri kano kanya mu Rwanda hari na ruswa ihubwo yitonesha n'ikene wabo ibyo byose tubibara muri ruswa rero buriya kubibaza umuntu nkanjye mba numva nshobora kubishyiramo wenda amarangamutima simbizi usibye ko ndakunda kuyagira cyane kubera ko ku bwanjye mba numva yaba zeru ariko ntabwo ariko bimeze irahari nyine wenda navuga
ego igituma twebwe tuvuga ngo irahari ibyo biragaragara nta n'impaka nta debate bigomba kugira ariko tukavuga tuti n'inzego zishinzwe kuyirwanya zirahari kandi zirakora ku buryo ubu usanga abantu basigaye ntabwo bagipfa kugira kujya mu bintu bya ruswa uko bashatse kuko ruswa ubu yagiye mu byaha bidasaza igihe cyose uzamara nunasimbuka ukigira ahandi hantu ukava mu Rwanda igihe cyose uzagarukira niyo abana nyuma y'imyaka 50 cyangwa ingahe uzayiryozwa kuko ni icyaha kidasaza ikindi urebye nk'imikorere y'urwego rw'umuvunyi n'ukuri njyewe nibura njyewe ndavuga ngo irampa icyizere kandi kubera ko ibihano byarazamutse cyane ubu n'abarya ruswa birabavuna nabo ntabwo agipfa ku dabor ubu ngubu abasaba ruswa amakuru dufite duhabwa n'abantu kuko turanayabona na menshi ubu nabo bazamuye kirasaba menshi cyane kugira ngo polisi bayirwanya noneho bazamuye n'ibiciro kugira ngo ndimwe nibafatwa babone babishyura nibura nufatwa uzirikire ukuri noneho ko gusaba menshi nabyo bigabanya abashobora kuyitanga kuko uwagusaba ruswa y'ibihumbi 20 n'uwagusaba y'ibihumbi 200 urumva ko biroroshye kumenya ayo watanga vuba nayo watinda no kubona cyangwa wenda ushobora no kutabona ko nabyo birashoboka ntabwo cyangwa wenda ukabanza ukareba n'ikiguzi uri huyagura ibyo rero nge ikintu cyatuvunaga ni igihe itegeko ritari risobanutse ariko ubu ngubu ni ukuri rirasobanutse gusa wenda umucamanza ashobora kubigoreka nawe kuko no mu butabera irahari ibyo ngibyo ntabwo yari kuvuga ko ari sekiteri iri propre ariko iyo abyishe gusuzuma urwo rubanza ukabona ko harimo akantu biroroha iyo urebye icyemezo umucamanza yafashe iyo ashingiye kuri ruswa muri izo zimwe zose twavugaga wenda ushobora kutamenya iyo washingiyeho ushobora kutamenya niba ari n'amafaranga baguhaye angahe ariko nibura mu mikoranire iyo dufitanye n'inzego zose zigira twanariza izo manza iyo raporo mukayishyikiriza urukiko rw'ikirenga kandi hari benshi cyane bamaze kwirukanwa mu kazi kubera icyo kuko ushobora kutabona ibimenyetso kugira ngo nkujyane mu nkiko ariko nibura nagushinja ubuswa cyangwa imikorere mibi ibyo byo bibaho ibyo rero twe bidutera icyizere erega twibuke ko ari n'ibintu biba bitangiye vuba ni process hari ibintu bijya mu bantu bikaba umuco buriya kugira ngo rero umuntu azahindure umuco n'imyumvire ni ibintu bidakorwa umwaka umwe cyangwa ibiri ariko se ko hari abavuga deri no mu maraporo mwagiye musohora mu Transparency International rwose usanga bisa nkaho ikintu kitwa ruswa ikimenyane ikene wabo rwose ndabivugira hamwe byose bisa nkaho ngo ari bwo buryo bwo gukora mu Rwanda ahubwo uramutse udafite ikintu cyitwa piston no kuvuga umuntu ugusunika cyangwa se uzi umuntu uri bukuru ubikugiramo ko nta kintu wageraho byose ko bimeze oya ibyo reka nkwereke yego nko mu mitangire y'akazi n'urugero rwose mfata urugero ufate nko mu mitangire y'akazi yego mitangire y'akazi akazi bagashyira ku isoko mugapiganwa ibyo basaba biba bigaragara buri wese akagenda wumva agashoboye yujuje mbese ibyangombwa agakora ikizami iyo utishimiye n'amanota wabonye ushobora kuyajuririra ubu ngubu interview ikizami cyo kuvuga oral umuyikoresha hari kamera bariho babafata kuko mbere twagiraga n'ikibazo gikomeye umuntu ashaka kugutonesha ngo akwihera akazi cyangwa se nawe wamuhaye n'amafaranga sinzi byose birashoboka wenda mu kizami cyanditse ukabona nka 70% noneho njyewe wenda nkaba nabonye nka 55% hanyuma twajya mu kizami cyo kuvuga orale njyewe nari mfite 55% ngo
tumbagira nkagira nko muri 85 wewe wari wabonye 70 ukamanuka ukajya nko kuri 60 urumva ko noza guteranya byanze bikunze ndakurusha icyo cyari cyaragaragaye nk'ikibazo mu kugikemura ubu ngubu muri interview haza kamera kuko ikizami cyanditse cyo biroroshye biroroshye gufata kopi y'umuntu burya ntabwo bakunze koroha kukibira aho amanota kuko wafata na kopi y'umuntu iyo rero utishimiye amanota baguhaye ni nk'uko utishimiye ayo bagukose mu kazi icyo gihe ufite aho juririra ndetse yewe ukajya no muri komisiyo y'abakozi ba leta n'umurimo urumva rero ko haragenda hashyirwaho ingamba zikumira ibyo byuho byose byari bihari kuko rwose byari bihari binagaragarira buri wese ariko ikintu cyose nyine iyo gikorewe ubuvugizi kandi ugaragaza impamvu yacyo bihita bigaragara nk'ubu ikintu cyo kuvuga ngo gusunika no mu masoko ya leta byari bikunze kuhaba cyane ariko ubu abantu bara ntabwo abantu mbere yo kubikora ubitekerezaho kubera ko nabwo hari ikigo cy'igihugu gishinzwe kureba imitangire y'amasoko ya leta iyo utishimiye uburyo kuko barapiganwa nyine bapiganirwa isoko kandi hamwe ubundi ni ugufata irya make ubundi niryo hame ari kuko rero abantu wenda icyo kintu muhundire gato mba cyo mu ijambo gatoya mu byerekeye n'amasoko nyine tubyerekeye amasoko kose byagiye byumvikana ko hari ukuntu usanga bari abarwiyemezamirimo benshi badashobora kwishyura abakozi bakoresheje bivuga rwose ko bizwi ku buryo bweruye ko iyo ugiye gufasha isoko ahantu hari pusantaje ni ukuvuga ijanisha rimwe na rimwe ugomba kugendera kanaka angaha ku ijana undi ukamuhera ku ijana ukaza asanga mu by'ukuri amafaranga watsindiye ku isoko hafi 50% ashiriye muri za ruswa wagiye utanga hirya no hino none ukazisanga rwiyemezamirimo asigaranye amafaranga adashobora kurangiza imirimo nyine azakora ugasanga nibwo byavuga nyine ko kenshi bambura abakozi cyangwa se bakagenda imirimo batayirangije ibyo ntabwo mwagiye mubibona twarabibonye ariko byaranagaragaye muri raporo zacu zimwe na zimwe gusa nyine nk'ubwo igituma mba mvuga nti ntabwo umuntu acika intege nuko nk'icyo kibazo iyo kigaragaye kuko erega biriya bintu biragoye reka nkubwire impamvu bigoye Celestin rwiyemezamirimo nawe afite inyungu yuko atanga ya ruswa bakamuha rya soko sibyo uri muha nawe afite nyine inyungu yuko bamuha ya amafaranga akabaha rya soko bisobanuye iki rero bisobanuye ngo bose babiri nta n'umwe atanga amakuru sibyo buri wese arumva yabyungukiyemo nubwo atari ibyo kuko bo wenda babonye utwo tunyungu duke ako muri rusange abanyarwanda twahombye urumva rero ikintu udashobora kubona umuntu uzangwa gihagarareho aguha amakuru afatika n'ibimenyetso kubikurikirana natwe biraturushya cyane ariko haba hari nyine bakeya bayaguhaye noneho ukaza ku baguhaye amakuru ukayakurikirana wasanga ari byo rero nizo bene izo ka abantu baba bashoboye kugaragaza ariko ntabwo bivuze ko tutabizi ko biba bikorwa ariko ugashaka abo ngabo wenda batishimiye ibyo baba bavuga ngo bagenda batanga amafaranga babifitemo uruhare rukomeye cyane kuko uwo bayatse noneho niba nkurikiye ibitekerezo byanyu ni ukuvuga ko abagaragara muri make aribo bakeya kubera ko ruswa ikorwa ku buryo bw'ibanga cyangwa se bumvikana hagati yabo ku byo bakora uko bashobora kuryo ntibigaragare iyo nawe ushobora gufatwa aribo bake paraporo y'abazitanga noneho kubera izo ngamba zagiye mbere niko byari bimeze rwose ariko kubera izo ngamba zagiyeho bamwe mu bo bajyanye gupiganwa yego bahatanira iryo soko bakabona ko yabatsinze mu buryo budafututse rega abantu uba abantu bamenye ubwenge ntabwo bagipfa kugira iyo baje bakabivuga iperereza rirakorwa
noneho koko byagaragara kuko hari igihe nawe atabona uko akwereka impamvu ari naka yari haye kurushuriye dufate nk'urugero hari abantu girutya ukabona hari nk'umushinga uhari noneho hari abantu cyangwa guca umuhanda runaka yego ugasanga isoko uwatangaga make siwe warihawe rihawe nk'uwatangaga menshi kurushaho cyangwa se ikintu cyari gifite umunyarwanda ugishoboye ugasanga umuntu yahisemo nko kugiha umunyamahanga nta kibazo ufitanye n'abanyamahanga nta nubwo ndi xenophobe na gatoya ariko aho ngaho urahahera ukibaza none se niba umunyarwanda yari abishoboye kandi azishyura imisoro kandi nawe akwiye kuba yatera imbere yatezwa imbere n'ibikorerwa mu gihugu sinzi niba uriho wumva aho nganisha kuki wagiye guhitamo umunyamahanga hari impamvu iyo rero burya batangiye kukwibazaho gutyo erega bishobora no gutuma unatakaza akazi ugira ngo se wabikora kabiri gatatu ntibaguhagarike nabwo duhita nyine tubisakuza bikajya mu maraporo kuki abantu bamwe bahora bagaragaraho amakosa ya n'aya ibintu nk'ibyo ubwo rero ugasanga biratuma abantu bagenda batinya Celeste ibyo ndi kukubwira ni ukuri abantu baragenda rwose batinya kuko muranabiganira hari n'ukubwira ati se buriya ko nari nitungiwe no kugira gutya na gutya none nkaba ntari nakibishobora so urumva biriho biragabanuka ibyari icyiza cyane nibura iyo mikorere buri muntu wese azi ko itemewe nibura iyo mikorere buri muntu wese aremera ko nimugaragaraho bizamugiraho ingaruka ku bwanjye rero icyo mba numva nakishimira kuko ubundi bwo hari abantu nyine mu kinyarwanda baravuga ngo haba uruntu runtu ntabwo wakwizera ko abantu bose bazaba abamarayika cyangwa bazaba inyangamugayo ariko nibura iyo ubona hari ahantu imyumvire n'imyitwarire imaze kugera kabisa icyo gihe gihewe biranshimisha kugira ngo ndenda turangize kano gikakirikiranye n'ikimenyane na ruswa wenda mwavuze rwose kandi ko nanjye ndemeranywa nawe ko gutanga kugira ngo uzayifate bikomeye kubera ko nyine hagati y'itanga n'uyaka baba nyine bumvikanye hagati bagakora uko bashoboye kugira ngo bibanga ariko nk'iyo turebye rwose urire nk'abantu bari mu nzego zikomeye zo hejuru tubwiye mu gihugu hejuru ntago usanga umwe ari muramu wa kanaka undi ari mubyara wa kanaka undi ari nyirarume wa kanaka ibyo bintu ntabwo mujya mubibona mwebwe ugasanga rwose rwose ikintu kimwe cyitwa nk'imiryango urabona rwose wayobanira ku ntoki z'ikiganza ukabona tugani ko bafite bagiye bahuriye ku buryo bufatika bwa hafi kugira ngo hataboneka umuntu utuka hanze wenda yamenamo abona umwanya uyu n'uyu mwebwe ntajya umubona madamu Imakire icya mbere iyo ndebye imikoreshereze y'ibizami mbona nabo byanabagora ariko abanyarwanda u Rwanda ni ruto kandi nushaka burya abanyarwanda twese dufite icyo dupfana nunasanga ntacyo mfana nawe by'amaraso uzasanga twarabyaranye abana mu mabatisimu twariganye twaraturanye amasano abantu burya bahuriraho ni menshi kuko abisano y'amaraso usanga banakorana bari bakeya cyane noneho ugasanga iyo hashyizweho ubwo buryo bwo gukora ikizamini mu mucyo nibyo ngibyo byagabanuka by'abantu bafite kuko itegeko mu by'ukuri ntaho ribuza ko abantu banafite isano bakorana mu itegeko nyirizina ntaho kandi ntibyanakunda ko bijya mu itegeko kuko icyo gihe nabyo byaba byishe itegeko nshinga ariko muri pratique mu bikorwa ni gake usanga abantu bafitanye isano ya hafi bakorana ikindi nko mu bintu byo gutanga akazi usanga kenshi nk'abakozi bo mu nzego z'ibanze bahabwa akazi na rariga natwe twese abantu batandukanye ikigo kigiye gutanga akazi bashobora kwiyambaza umuntu runaka bakaguhamagara bakampamagara bagahamagara uriya mukicara mugategura ikizamini mukagikosora mukagitanga then mugashyikiriza wa muntu ushaka umukozi icyo gihe rero
rimwe na rimwe rwose usanga bigoye ahubwo vuga ko aho ngaho ikibazo kiri n'ubuke bw'akazi ugereranije n'abari ku isoko ry'umurimo ahubwo rwose urakoze ibyo mu gifaransa tendre la perche yagira ngo turege ikintu cyerekeranye n'ushomeri n'utwe tuzaka tujya ku yindi ngingo ariko mbere kugira ngo tuvuge ku bucomero gatoya nagira ngo turangize ibyerekeranye n'amasosiyete twavuga mu kanya amasosiyete nyine akora ibikorwa nyine barwiyemeza mirimo muri makeya ko hari abantu bavuga ko amasosiyete akomeye ari aho mu Rwanda yose usanga afite aho ashamikiye cyangwa se ahurira n'icyaka riri ku butegetsi ibyo ntago mbibona byo usanga kuryo usanga nk'ironke imirimo runaka igiye gukorwa umuhanda ugiye gucibwa hangase ibitaro bigiye kubakwa hariya isoko rigiye kubakwa hariya cyangwa se stade mbega ibikorwa binini birimo amafaranga menshi usanga kenshi bisa nk'aho bikorwa n'amasosiyete cyangwa se n'ubucuruzi ubwabyo nyirizina rwose kugira business zikomeye z'amafaranga yo hejuru azabona za miliyari ubusa ngo amasosiyete abifite cyangwa se nk'aho afite icyo kintu cy'ijambo nakunda cyo kubyikubira asa nk'aho ashamikiye cyangwa se afite aho ahurira n'icyaka cyo gutegetsa mu Rwanda cyangwa se umuryango w'ubutegetsi mu Rwanda wa FPR byo bihagaze bite madame Ingabire Ingabire buriya rero jyewe ndi umuntu utajya ugendera ku bintu abantu bambwiye yego muri kamere yanjye ndabyirinda kuko byazana nkoresha amakosa atuma ngwa mu kintu kibihuha cyangwa se kuba nashinje umuntu ikintu atakoze ibyo rero byanyicira cyane mu kazi kanjye kuko niba ndamutse mvuze inkuru bajya kubikurikirana bagasanga siyo n'indi nzavuga bazavuga ngo uriya se muramuyobewe ibi ntavuge biba byo nibiki nkitonda rero iyo shaka kumenya nyiri sosiyete njya kureba uwo RDB yayanditseho iyo rero ntarabona sosiyete yanditseho yanditse ku ishyaka runaka cyangwa ku muntu runaka nsigara nkurikirana imikorere yaryo kurenza gukurikirana nyirayo kuko ni nabyo biba bifite ingaruka nyirayo nibaza ko umuntu wese afite n'ububasha bwo kuba yagira isosiyete ari nk'umuntu uzi gucuruza nkanjye ntayo nagira ko sinzi gucuruza ariko nk'umuntu wese ubizi yabikora gusa icyo tujyaho inama kenshi ni ugusaba ko abakozi ba leta bava mu masoko ya leta bava mu bintu by'ubucuruzi kugira ngo hatazagira impamvu ituma bajya gusaba amasoko kandi leta urabizi niyigira amasoko nta wundi muntu ugira amasoko ni leta amenshi nk'uko n'imirimo burya myinshi igirwa na leta ibyo ngira ngo ni no mu bihugu byose ubwo rero icyo gihe gusa inama umuntu atanga icyo umuntu asaba ni uko abakozi ba leta batabifatanya n'ubucuruzi kugira ngo ayo manyanga yirindwe wenda ndumva aho byumvikanye kwagera no ku ngingo ikurikiyeho nari mvuze mu kanya byerekeranye na kuri mwari musa nk'abikomojeho byerekeranye n'ubuke bw'imirimo ugereranyije n'abakeneye akazi mu Rwanda ese mu magambo abiri rwose avunaguye cyane rwose ubona ikintu cyitwa shomaje mu Rwanda gihagaze gite madame Marie Macrey Ingabire shomaje irahari kubera ko burya imirimo itangwa n'amikoro y'igihugu u Rwanda ntabwo ruri mu bihugu biteye imbere byihagije mu mutungo ni ukuvuga rero biri muri bya bihugu kibarirwa mu nzira y'amajyambere kandi urubyiruko ni rwo rwinshi mu bagize abanyarwanda kandi buri mwaka haba harangije abana barenga ibihumbi byinshi cyane nta mibare iri presi ifite mu mutwe ariko nzi ko ari benshi nicyo gituma ugereranyije wenda ngo nk'ibyo bihumbi wenda byaho barangiza wenda mugenekereje simvuze mufite imibare nyine ya nyayo mubona nk'ababona akazi nyine barangiza amashuri yabo yaba ari ayisumbuye yaba ari aya kaminuza mubona bajya nturi kangahe ku ijana ugereranyije mu rwo rubyiruko akangahe ku ijana ugereranyije ayisumbuye yo ubwo ayisumbuye uravuga segonderi
Eko subwo ngubwo sekeretse ari uwizi imyuga. Naho se umuntu urangije secondaire atari imyuga, wowe umva yabona kahe kazi. Kubera yuko ntabwo bigikunda. Icyo kirumvikana. Ariko iyo ngereranije n'ababona kazi nibo bake kurenza abatakabona. Abatakabona nibo benshi rwose. Ndanga kwiyazarida ngo njye mu byo kujanisha. Kuko na buri mwaka ntibisa ibyo byaba bisaba ku muntu akora ubushakashatsi bwabyo bihariye noneho akabona kuba yatanga imibare. Ariko icyo ni ikintu kigaragara hari ibintu ububonesha amaso wenda udafite imibare. N'umurwayi yagiye kwa muganga bigaragara ko arwaye anarembye wenda niyo yabajyanywe n'imbangukiragutabara atabasha no guhaguruka rwose muganga ntashoka muha umuti arabanza akamupima akamenya icyo arwaye n'urugero indwara iriho gutya akamenya umutamo no mu mibare rero nuko burya sinjya nkunda kuvuga ngo ibi mibare gutya ntayifite ariko ikigaragara abatabona akazi ni benshi icyo cyo umuntu abakibonesha n'amaso ari ibintu bidakenera ubushakashatsi wenda ubushakashatsi bukaza ari imibare ukeneye ariko situation yo nawe ubwawe uyireba bose birumvikana uwo murwayi wagera kwa muganga atwaye n'imbangukiragutabara bigaragara ko arwaye ntabwo uri kubaza ngo arwaye ariko bigaragara ko arembye namwe rero aho muravuga muti rwose biragaragara ko abarangiza amashuri mugarangiza amashuri ababona akazi aribo bakeya ugereranyije n'abasigara batakabona yego yego niko bimeze kubera ubuke bw'akazi uruzi ko babwira ngo bihangira imirimo babona bishoboka byo kwihangira imirimo bimeze gute byo reka nkubwire nuko bitarajya muri mentalite z'abantu muri bene ibi bihugu byacu twamenyereye ko umuntu wese urangije akazi agomba kugira ibirajya kwicaramo cyangwa agomba no kubona n'ukamuha ariko hari abinkwakuzi bagiye bakihangira kandi urabona ko ubu biragenda neza bimeze neza gusa nyine birasaba ko uba ufite n'ubwo bumenyi n'ubushobozi ntabwo abantu bose ntabwo twese duteye kimwe twashobora ibintu byose mu buryo bumwe niba hari abana bagenda bagafata nk'agastandi mu isoko bagashyiraho nk'imbuto bakazicuruza undi akajya kuri sitasiyo aka umupompiste kandi arangije kaminuza undi agafata moto akayitwara kandi afite lisansi hari undi utabishobora naho usanga bigiriye noneho ikindi kibazo bagira abandi wenda tekereza ya mishinga iri bimusaba igishoro kinini kandi cya gishoro nyine ntacyafite ugasanga biramudindije burya ntabwo twese tugira ibitekerezo bimwe byihuta no mu ngo zacu muri gestion y'imibereho yacu burya hari umuntu ukurusha kubaho neza kandi wowe umurusha n'umushahara reka rero wenda izo ngingo navuze ko tugendanye tuzisirivura gusa tuzica ntabwo tuzinjira mu mizi iyo rero tube tuyize uruhande rumwe noneho tugire ingingo ya nyuma ngira ngo dusorezeho ingingo yerekeranye n'uburenganzira bw'ikiremwamuntu muri rusange ni ukuvuga usanga buri munsi busanga hari abantu basa nk'aho baruta amategeko rwose nk'unafata nk'urugero aho nk'umuntu nk'abashumba b'inka z'abantu bakomeye bagenda bakaragira imyaka y'abaturage mwarabyumvishe mu maradiyo mu binyamakuru bitandukanye aho ngaho usanga abantu bagera gutya bagasenyirwa ahantu bavuga bati hatugiye kuhashyira nako hano ni manager cyangwa se hari ibibazo bimeze gutya ariko bikarangira bibona hari umuntu ugiye kuhashyira umushinga navuga ibyerekeye ababurirwa irengero abantu bicwa rwose icyo kintu cyitwa uburenganzira bw'ikiremwamuntu n'umutekano w'abantu mubona gihagaze gute nkamwe muri Transparency International rero ubarije rimwe ibintu bidasa yego mbwira rwose none bitature kuburirwa irengero byo ni ikibazo gikomeye cyane kirenze na bwa burenganzira dusanzwe tuvuga yego kuko icyo kiba gusa niyo yabaka imwe gusa muri miliyoni 10 z'abanyarwanda ni ikibazo kuko ni umuntu kandi buri muntu wese arabarwa afite agaciro ke afite nyine uko mu by'ukuri afite kwidegembya no kwisanzura kandi ibyo ni amahame anemererwa n'itegeko nshinga hari abantu rero hari kesi tumaze kumva
z'abantu baba babuze ntabwo ntabwo ari benshi ariko nakubwiye ko nubwo yaba ari umwe gusa kuri jyewe ni ikibazo kandi no ku bandi benshi ni ikibazo n'abandi benshi ndibaza ko babyumva gutyo ariko twebwe icyo dusaba ni ugusaba ko niba ubuze umuntu ubivuga kuri ribu vuba vuba kugira ngo bamushake kandi ukagerageza no kubarangira kubaha ibimenyetso kubaha piste piste yabafasha uzi aho yagiye uzi suwo bajyanye uzi suwo yaragiye kureba ugize gute ibintu nk'ibyo nibyo tubashishikariza abantu ko umuntu wese ubuze umuntu ariko ntabwo twavuga ngo ni gikuba cyacitse ibyo ntabwo ari byo gusenya rero hari master plan y'umujyi ya mbere iyo bemeje ko ahantu runaka hakorerwa ikintu kiniki nyiraho ahabwa ingurane ibyo biri mu itegeko iyo bigaragaye ko kuko ega igihe cyose jyewe uko mba mbona ibintu mba mbona nta mujyi wahora uri ugenda usubira inyuma ahubwo kugira ngo uzamuke utere imbere hari ahantu rero usanga hubatse ukuntu ndetse yewe ukaba wavuga uti n'uwarwara imbangukiragutabara ntiragerayo ngo imujyane kwa muganga kuko atuye n'ahantu hatagera umuhanda niyo ugiye kumuha n'ibikorwa remezo bikakunanira bikakugora iyo ubonye rero umuntu ushobora kubaka ikintu kiri moderne apfa kudafata wa muntu ngo amujugunye hanze hari abandi rero noneho ugomba gusenyera mu rwego rwo kubakiza gukiza ubuzima bwabo narebye hari ahantu uyu muhanda ujya za Kabuga ahantu bakunze kwita ku murindi cyakuri rya 15 ibintu nk'ibi hari hubatse epfo uyu muhanda amazu menshi menshi noneho bariho bahimura abaturage natwe bakaza kutureba kuko ibyo bibazo barabituzanira ibindi ho ngusubiza n'ibintu mbanakwiye kuri tele noneho tukagiye nyine kujya kureba nibura aho bagiye kubajyana cyangwa se niba ari abahabwa ingurane iyo bagiye kuba umunsi bakibakuramo ari kugira ngo babivugane imvura yaraguye huzura amazi ku buryo nabo na ba nyiraho n'abari bahatuye baravugaga bati Imana ishimwe kwa hantu twari twahavuye ariko hari ikibazo cyangwa n'imibereho y'umuntu buriya Celeste imyaka tugezemo ntabwo umunyarwanda akwiye kuba gituye ahantu atagira n'ubwiherero atagira n'amazi yo gukaraba ntabwo ari ibyo adafite n'ahantu cyo nibyo rwose usanga yewe ndetse hari n'ikibazo cy'umutekano uzi ko hari nk'ahantu ushobora no kuza ugashikuza n'umuntu wenda ikintu afite mu ntoki ukirukira hagati y'ayo mazu ntiyazagire n'uzamenya aho uherereye ariko wenda ariko hari abasakuje cyane iroka yavuzweho cyane rwose cyose cyavuzweho cyane ni nk'abantu batuye abantu bitanga muri bani nyaye kuko bahimbaga hari muri za kangondo ya mbere n'iya kangahe bavuga rwose ko basa nk'aho barenganye mbese ko babibonye mwebwe ntabwo ariko twabibonye ijana ku ijana aho barenganye jyewe nemera yego ni ukutakonsidera umubare w'abagize umuryango sibyo ushobora gusa buriya biriya ariko icyo babivugiraga hari ibibazo bibiri dufite hano yego ikibazo cya mbere ni abantu bumva ibyo leta ikoze byose bayinenga kuko babikunda barabikunda gusa nta kindi kandi aranabinenga nta n'indi solisiyo azana ariko ikibazo cya kabiri buriya benshi barahakodeshaga ariya mazu yari abatunze n'icyo baterura ngo bakivuge naho ubundi kuko urabona abantu ba mikoro make kandi bari i Kigali ni benshi bajya gukora ubu buzi buciriritse bw'amaboko nyine baba bashaka baba bakeneye bene ayo mazu bakodeshamo kubera kwirinda kujya kure cyane y'umugingo ntazajye yishyura transport koko biramworohereza noneho rero uwo nyirayo nzu nawe akabigira akabyungukiramo ariko ubundi urebye ahantu babajyanye ni ukuri ni ahantu habereye ikiremwamuntu ubona ugasanga harasukuye harimo ibyangombwa byose cyo kimwe n'abariya bajyanye Nyarurama hariya hejuru abo bari bakuye muri Nyarugenge urahagera ukabona ko hateye umuntu ishema kuhaba nyine uri umuntu kuko ndibwira ko umuntu nawe mu burenganzira afite uburenganzira bwo kuba ahantu hatandukanye n'aho amatungo nibyo rwose ariko hari abari bifuje muri bo ngo bati twebwe aho kugira ngo badushyire muri zino aparitoma ahubwo nibatwishyure
la valeur agaciro kabindi kwa byacu no cyo kwirwariza handi gubisa nka batumvikanye abo ngabo oya byo barumvikanaga ashobora no kuyasaba gutyo ariko kuko atari leta yahubakaga ari abatera nkunga kuko aribo babishoboye aba no sorry apana batera nkunga barumvikanye kuko aribo bafite nyina ayo mafaranga umushoramari nawazana conditions ntabwo rero baravuga ati jewe amafaranga afite ndabubakira ahubwo ariko kuko ikindi cyagaragaye hari nubwo yabaha umwe wese ukamuhaye nundaye akagenda bagashinga bagatangiza akajagara handi hano noneho cyangwa akanaya rya kayamara yarangiza akagaruka yongiye kubarirwa muri babandi batagira amacumbi bongiye kubera leta umutwaro bakongera bagasubira no mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe ku buryo atabasha kwigurira na mitiweli kubera rero umuntu wese abayumva ashaka amafaranga cash bituma bene izo ngamba zigenda zifatwa njyewe icyo mbona ahubwo biba bisaba gishobora kuba kidakorwa uko byari bikwiye no kuganiriza abo bantu kumuganiriza buriya umuntu wese ahava akagira biri muri kamere y'umuntu iyo umuganirije ukamwereka ahafite inyungu aradera nawe byanze bikunze kuko nta wanga inyungu iyo rero utamuganirije bihagije ngo umumvishe kandi ntujye gusaba ngo umuntu wese yajya gukora ayo manarize yose nabari bakora ibyo byose hari abantu bageze naho bitabaza inkiko bica mu nkino rwose mu nzego zitandukanye ariko birangira basenyewe kandi baganirijwe ariko batumvikana ibyo namwaga mu kanya ko batumvikanye muri make biterwa n'uburyo waganirije umuntu ngo turangirize ikintu cyerekeranye n'uburenganzira bwo kuvuga ibitekereza biragaragara ko muri kano kanya cyane cyerekeranye n'abanyamakuru byerekeranye n'uburyo abanyamakuru bafite uburenganzira bwo gukora bitisanzura muri kano kanya hari abanyamakuru bagiye bafatwa bagafungwa cyangwa se bakurikirana ibintu bitandukanye na voloze mwitwa cyuma hasani wita cyuma hasani ubungubu nungu urimo ukorwa iperereza ndetse navuga uretse nkivuga nyine byerekeranye n'uburenganzira bwo kuvuga ibitekereza umuntu aba witwa Karasira Aimable muziko afite chaîne YouTube numva nta munyarwanda utayizi bitangiye kwita nk'aho bimukuru ibibazo muri kano kanya haba ku kazi ke haba ndetse no mu buzima bwe ku giti cye ese iki kintu cyitwa uburenganzira bwo kuvuga icyo utekereza nyine dukurikije ya ngingo ya 38 ya tegeko nshinga urabona gihagaze gute mu Rwanda madamu Imakire ubwo rero icyo cyo ni nkigusubiza yego uraza guseka wenda cyangwa se ugire ngo simbise nta kibazo rwose uburenganzira bwawe waruvuze ngo Karasira Aimable afite ikibazo numvise avuga ko afite ibibazo nabyumvise kuri YouTube njye nta nubwo ndabyumva cyane cyane binatewe n'uko ari amakuru yo kuri YouTube sinkunda kuyakurikirana ngira umwanya muke kandi ugasanga rimwe na rimwe nibyo bashyize muri titre wajya mu nkuru ukabibura so ngahitamo kubyihorera ariko ibya hasani icyuma byo ndabizi kubera ko ndi muri RMC Rwanda Media Commission yego niho rero nkura ayo makuru tugurikiranye iki munyamakuru wese wagiranye ikibazo n'inzego z'umutekano nitwe ba mbere tukinjiramo yewe personnellement kubera yuko turi abakomiseri bari batanu harya turi abakomiseri batanu ko ari mugenzi wacu witabye Imana cour de manda ariko ntitugira rimwe mu kibazo twese kijyamo nka babiri cyangwa batatu na executive secretary bakagikurikirana ariko raporo barayikora turayibona ikibazo cya cyuma asani kijyanye n'uko yavuye amategeko yo kwirinda COVID-19 ntabwo kijyanye na content y'inkuru hanyuma rero uravuga uti kuvuga icyo umuntu atekereza nibyo navugaga ntiwenda ngira ngo ninabikubwira uraza guseka kubera yuko honnêtement yaba kuvuga icyo umuntu atekereza byamugiragaho ingaruka nibaza ko mba ndi uwa mbere byayigezeho kandi ikindi kinsetsa nuko uwo nyine ubivuga ari hano mu Rwanda lofeti yo kubivuga ubwabyo nuko nyine ufite uburenganzira bwo kuvuga icyo utekereza kuko utabufite ntiwabivuga ikindi
abanyarwanda mu muco wabo ntajya amenya n'impamvu yawo ariko sinzi icyo ngicyo cyo ndake kugira ngo azavuge ikintu agitobora kivuge ku mugaragaro biramurushya cyane ahubwo akaba yaza akakikongorera kandi niya kivuga n'isi yose cyumva ntacyaba yabaye ariko wenda kivuge nunakiba sibyo nunakiba abantu babimenye babone ko wazize icyo wavuze noneho nabo bahagurukira aho ngaho babaza impamvu wakizira ariko iyo utakivuze nyine ngo ukizwe gusa ukabyishyira ngo hangaha ntiwavuga ariko se wavuze noneho byagutera ikibazo abantu akaba aribwo babikurikirana ubu se murambwira se ko ngubu bose mu Rwanda nk'ikintu kitwa abanyamakuru bigenga no batari abakorera leta abafite ibinyamakuru byigenga bose bakora ku buryo bwose ntabwo nyamara ahubwo reka nkubwire yego abakorera leta nge nibo mbona batigenga ndakubwira impamvu yego nibo bafite rinye editorial ifite umurongo uhamye nukuvuga ngo ntushobora kujya hande oria iyo rinye editorial naho ababigenga biterwa nuko yaramutse n'icyo ashaka gukoraho ngo rero kuri jyewe mba numva ari nawe wigenga kurusha dore nk'ubu nko gusebanya byavuye mu itegeko kera nicyo biyenzagaho tunasaba ko bivamo kwari kugira ngo nyine hatabama abi kuko burya ahantu hari abantu bakunda kubana abi sinzi ko iyo hatabayeho garde fou byanze bikunze haba abi nk'ubure bararengera muri make bararengera ego nk'ubu ntushobora kujya kurega umunyamakuru ngo yagusebeje niyo waramukugiye kumurega cyaba ari ikirego civile ikintu bakora bamucamande abanyamakuru bacu bafite amikoro make cyane ku buryo ayo watanga mu nkiko wishyura umuavoka n'igihe cyose wasiragirira nta na rimwe yazabasha kuyaguha kandi urabizi ko iyo uri insolvable nyine nta kundi biri bugende ibyo rero binaca intege abantu kuba bavuga ngo bagiye kubareka wenda akandi gashamikiye cyo kerekeranye no kuvuga ibitekereza no kwishyira hamwe hari nk'abantu ubona bavuga cyangwa se bigaragara kuko bashaka gushinga ishyaka cyangwa se kwishyira hamwe ugasanga basabye uburenganzira bwo kugira ngo bashinge iryo shyaka ntibahite babyemererwa cyangwa se ndetse ntibanabyemererwe rwose ntange uburyo rufatika rwose navuta nka madamu witwara Ingabire niwe ukunda kuvugwa cyane we usanga afite ibibazo bitandukanye bagenda bamuhoza mu nkiko bamuhamagara muri RIB bagira gute ze mubona nubwo tuzi nyine ko yakatiwe imyaka 15 agakoramo 8 ubundi akagirwa impuhwe na byo perezida bakamugira imbabazi ese mubona icyo kintu kerekeranye no kugira uburenganzira bwo kwishyira hamwe ko bashinga ishyaka rya politiki icyo gihagaze gite mu Rwanda madame Ingabire iby'amashyaka ya politiki byo rero yego uriya RGB nibigira mu nshingano nifite amategeko igenderaho kuba sindanarireba pe kuko nta muntu uraza kutubwira ko bamwangiye gushinga ishyaka ngo abituzanire nk'akarengane kuko mu byo turwanya n'akarengane karimo noneho ngo tujye kureba dusange yujuje ibisabwa tubone ko koko bamurenganyije duhereho dukora ubuvugizi ariko ibyo kujya kwitaba muri RIBO no kugira gute ngira ngo nuko madame Ingabire ari bubivuga kuko n'uyu mwanya utwicaya ugiye kuri RIBO wasanga hatunze umurongo w'abantu benshi igiye kuri RIBO njyanjyayo rwose kuko hari amadosiye tuba dufite agomba gutuma tujya kuri RIBO madame Ingabire ntiturahurirayo na rimwe ariko nta gihe ndasanga hari umugenzacyaha n'umwe wicaye adafite umuntu ari hakorera statement nta na rimwe kandi ubwo hari n'abandi bicaye hanze bategereje icyo gihe rero niba ni kuko madame Ingabire wenda nibaza ko ari mu bafunguwe mu byo bita mu cyongereza byitwa on bail ni ukuvuga ngo baragufungura hama bakaza no kukubwira ngo uzajye witaba ubugenzacyaha cyangwa ubushinjacyaha sinibuka neza igihe runaka ibyo ni byo nyuma yitaba ariko hari n'ibindi yitaba nyine andohora ibyo ngibyo atari byo bimujyanye bamuhamagaje gusa bamubaza ibintu bitandukanye bifite uburenge ibyo yindi nyibyo ko yitaba regulier roma mu nimunozi ibyo byo inzego z'ubugenzacyaha n'iz'ubushinjacyaha nako n'inzego zose z'umutekano n'izikurikirana ibyaha ntabwo
shobora kuvuga ngo rufeti yuko zahamagaye umuntu ngo kuri jyewe ndabibonamo ikibazo kubera yuko hari nubwo ndetse ushobora gusanga uko kuguhamagara bigukemuriye ikibazo kurenza kuba bataguhamagara none se nimba baguketseho icyaha ntibaguhamagare ngo bakikubaze noneho bigaragare ko wagikoze ubwo ngubwo amaherezo yabaraya wakomeza ubarwa mu bakekwaho icyaha kandi nta perereza ryakozwe niyo mpamvu rero giye rimwe na biterwa na kayi umuntu kayi mwini keretse umuntu ambwiye ati bampamagaye bampamagariye iki kandi ngenda abona bitari binakwiye kubera ko ariko kuva baguhamagaye bakaguraho amakuru bashakaga bakakureka ukitahira ibyo jyewe burya sinjya mbigira mu kibazo bose murakoze ubwo mpaye rwose mwambaye mwahaye mwagenera Radio Urumuri rwose turaganiriye mbabaje ibibazo murakoze nateguye nagira ngo mbashimire kandi rwose mbasezereho kereka rero ndamwagira ijambo ry'umwanzuro hanyuma tugasuza ikiganiro cyacu cy'umunsi oya ni ukuri nanjye ndabashimiye cyane ku kiganiro tugiranye ahasigaye rero musigara amahoro kamerere mu yindi mirimo yego rwose murakoze cyane nizere ko tuzongera twahamagara mukitabira ubutumire bwa Radio Urumuri nimba mfite umwanya rwose nta kibazo murakoze umugoroba mwiza rero kuri twese